reka twongere tubasuhuze mwese mukurikira uru rubuga rwacu kuri YouTube. Tudatsinze murabizi ko tugambirira kubagezaho inkuru by'umwihariko zidasanzwe kuri politiki n'amateka y'Abanyafurika. Aha turagaruka ku ibaruwa ya kwame nkrumah, ibaruwa yandikiye umwe mu bamuhiritse ku butegetsi akabikora ari uko uyu nawe amaze guhirikwa ku butegetsi, Ati Akebo, kajya, iwamugarura. Ni ibaruwa yagumye ku mitima y'abayisomye kandi igarukwaho rwose kugeza amagingo aya. Turaza kuyisoma mu kanya mwiyumvire. Uyu kwame nkrumah yahiritswe ku butegetsi ku itariki ya 24 z'ukwa kabiri mu 1966. N'ihirikwa ry'ubutegetsi ryabaye atari muri Ghana, yari yerekeje mu butumwa bw'amahoro muri Hanoi, amahoro hagati ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Vietnam. Mu gihe cy'amasaha 28 nkrumah ari hanze y'igihugu, abari baragambanye banogeje umugambi nabaza gutungurwa bikomeye no guhabwa amakuru ko atakiri perezida. Yabanje kumva bidashoboka. Icyo gihe yari mu bihe bye byo kwemerwa na benshi mu gihugu ndetse no hanze yacyo, Afurika yose by'umwihariko, ho bamufata nk'icyitegererezo n'umugabo basangaga azageza umugabane wose kuri byinshi. Yari igihanganye mu buryo bwose bwa politiki. Nyamara byafashe amasaha make gusa kugira ngo itsinda ry'abasirikare barimo Lieutenant General Emmanuel Kwasi Kotoka, Lieutenant General Kwasi Amankwa Africa na Inspector General w'igipolisi John Willy Kofi Hale, abo bose bayobowe n'umugaba mukuru w'ingabo Lieutenant General Joseph Arthur Ankra, n'abandi banyapolitiki bari bamaze kumenyekana ko batavuga rumwe na Kwame Nkrumah, baramuhiritse aza no kumenya ko ubutegetsi bwahindutse ari mu mahanga aho yari yagiye ari perezida ariko akazava yatakiriwe. Ibi byo byabaye no kuri benshi abaperezida batari bake ku mugabane wa Afurika bagiye bahirikwa ku butegetsi batari imbere mu gihugu, abandi bagasigara banoza imigambi, abagiye imyanya yabo ikicarwamo n'abandi, maze nabo bakabyumvira mu itangazamakuru. Kwiyumvira abandi aribo bakubwira ko wavangwe ku butegetsi utakiri perezida. Abagiye babibwirwa gutya babuze aho bakwirwa, nk'igihe Jenerali Yokubu Gowon yongorerwaga mu gutwi abwirwa ko amaze guhirikwa ku butegetsi abimenyera mu ruhame. Kamera zose z'abanyamakuru zimutunzeho mu nama ya Afurika Yunze Ubumwe yaberaga i Kampala mu 1975. Abanyamakuru baturumva bimeze bityo byakiriye ute? Nati ntacyabaye rega. Ati n'utuntu duto tworoheje, yabuze uko yitwaraho yari araho. Nta nubwo byari byoroheje na gato koko, bari bamaze kumuhirika bya nyabyo. Ava kwa Idi Amin ahongera mu Bwongereza. Na Kwame Nkrumah yakiriye mu ruhame ubutumwa bumubwira ko yahiritswe ku butegetsi, abura uko yifata. Abanza no kubihakana ati ntabwo bishoboka rwose, simbyumva. Abamuhiritse bagiye kuri radio batangariza abanyagana bose n'amahanga icyatumye bavana Kwame Nkrumah ku butegetsi, bati cya mbere nuko Nkrumah mwese mwakomeje kumva mutyo ko ari umunyafurika mwiza, nyamara n'umutegetsi mubi cyane twe turabizi, hatitawe ku byo yatangiye akora. Ibyo tureba ubu ni ibyo agezemo tudashobora gukomeza kwihanganira. Kwame Nkrumah amaze kwifatanya n'abasoviyeti n'abashinwa, ntabwo dushaka kuganisha Ghana yacu mu mahame ya gikomunisti na gisosiyalisti nk'uko ariko bidusunikiramo. Ibi ntabyo twabanyagana twamutumye, ntituzi rero ababikorera baribo. Ikindi ni uko yashinze politiki ziganisha muri ruswa mu nzego zose, yazanye n'imitegekere y'igitugu ituma ibintu byose bikorwa uko abyumva n'uko abitegetse. Bati Nkrumah kandi yajujubije abatavuga rumwe nawe, anashinga amategeko yo gufunga abantu batanagejejwe mu nkiko nibura. Niyo mpamvu twe twahisemo kumuvana ku butegetsi guhera ubu ntakiri perezida. Iri tangazo ryaciye kuri radio amahanga arumirwa. Nyamara Kwame Nkrumah we yari yikomereje urugendo atazi n'ibiri kuba, yerekeza muri Vietnam ntacyo abiziho. Ageze mu Bushinwa aho naho yagombaga kunyura mbere yo kugaruka muri Ghana, niho babimubwiriye agwa mu kantu, abanza rwose kwanga kubyemera kuko icyo gihe koko yumvaga bidashoboka. Yari ari mu bihe bye by'ikuzo mu buryo bwose bwa politiki impuzamahanga n'ubutegetsi. Uwabimubwiye bwa mbere ni Minisitiri w'Intebe w'Ubushinwa Xu Enla, ubwo Nkrumah yaraciye i Pekin ngo bagirane ibiganiro bigufi. Mu 1969 Bwana Kofi Abrefa Bosia wari uyoboye abataravugaga rumwe na Nkrumah muri Ghana niwe watorewe kuba Minisitiri w'Intebe nyuma yuko ishyaka rye Progress Party ryari rimaze gutsinda amatora begukanye ubwiganze bw'imyanya mu nteko ishinga amategeko, ubundi abadepite abari we batorera kuyobora Ghana. Kofi Abrefa Bosia uyu nawe ntibyasabye ko arangiza manda ye, kuko ku itariki ya 13 z'ukwa mbere mu 1972 yahise ahirikwa ku butegetsi muri ku yayobowe na Colonel Ignatius Kutu Acheampong. Kofi Abrefa Bosia nawe yahiritswe mu buryo bujya kumera nk'ubwo Nkrumah nawe yahiritswemo, kuko n'abatari ari mu gihugu yari yerekeje kwa muganga mu Bwongereza. Bamwe batawa, ese ubundi baba bajya he? Kuki bajya kwivuriza mu mahanga ya kure gutyo? Kubera iki abajya aho bwo bubaka ibitaro bagashaka n'abaganga b'inzobere bakivuriza imbere mu bihugu byabo, n'abaturage aho bwo bakaboneraho ubuvuzi bukwiye ahubwo? Mu minsi itatu gusa ibi bikimara kuba, Nkrumah yandikiye ibaruwa Bosia, ibaruwa y'inyoro n'umujinya igaragaza ko yababajwe bikomeye n'uburyo yavangwe ku butegetsi, none ngo Akebo kakaba kagannye wa mugarura. Uyu Bosia yawashyigikiye ko ahirikwa nawe akaba ahiritswe, yarishimye pe.
Nkrumah yarishimye anamwigambaho ati nawe byumve wumva uko bimera ubimenye rwose ese wowe waruziko bitazakubaho cyo hama hamwe rero wumve niba ruwa mwanafunzi agiye kudusomera Nshuti yanjye Kofi numvise ku maradiyo ko butegetsi bwawe bwari bumaze imyaka itatu yonyine bwaheritswe n'abasirikare bisa naho kandi amabi yose mwanshinjaga n'ubutegetsi bwanjye ari bimwe neza neza n'ibyatumye nawe uhirikwa sinzi neza niba noneho udashobora kumva ko abagambirira gushinja abandi nta mpamvu nta n'ibimenyetso bifatika babifitiye nabo birangira bagizweho ingaruka n'iyo myitwarire babarihimbiye ubwabo urabibona noneho kandi neza ko ababi bumuyaga basarura serwakira kandi kugambirira inabi ku bandi bikarangira nawe itakurebeye izuba ngira ngo ariko urabizi ko mu myaka 15 y'ubutegetsi bwanjye nashinze ingamba zazamuye ubukungu n'imibereho y'abanyegana nubwo ntakana kwizo ngamba hari aho zagoranye zikagira nabo zisunikira mu mpinduka n'ubundi zisanzwe zitorohera abaturage kubera ko baba bataziteguye nyamara n'ubimenyetso by'imirimo yanjye birashinze muri gana yaba nawe ubwawe cyangwa se undi munyegana uwo ari we wese ibyo ntimwabihakana ntabwo bishoboka nagize gana icyo mwahisanze aricyo igiye muhitamo kumpirika ku butegetsi ntacyo byamarira jyewe kwirirwa ndondora ibyo nakoze byose muri ibaruwa ariko reba nk'urugomero rwa akosombo icyambu cya tema ahatunganirizwa peteroli ibitaro bikuru binatoza abaganga unareberegana valuko itunganya aluminium reka wenda nanarekeraho mwe mwakoze iki gifatika nyuma yo kumpirika ku butegetsi Rekana nakongerereho ko imyaka namaze ndi president wa Ghana nagize uruhare rukomeye mu gusubiza agaciro umuntu wese w'uruhu rwirabura mbaha impamvu nyazo zo kwishimira no kurata ubwirabura bwabo ibintu bitariho mbere ubu bihugu byinshi muri Afrika byabonye ubwigenge bafatiye urugero ku rumuri nakije muri Ghana urumuri abantu nkawe Kofi Abrefa Busia binyanga birama mutigeze mukunda mwaragiye muhimba himba ibinyoma bidafashije mu ndege ibintu byinshi bitigeze bibaho ngo ukunde wowe ugaragare nk'umuyobozi mushya wizewe ku ruhando rwa politiki yo kumugabane wose nk'uwansimbuye se hashize imyaka itandatu ubwo mwampirikaga ni nayo myaka ishize rero nanjye ndebera hafi ibyo mukora mwakoze iki subundi uretse kwishyura ubwanyu mu maboko y'abakoloni n'abashyize imbere politiki za mpatsi ibihugu n'abakapitaliste aha niho mwashoyegana mu maboko yabanya mwigendaho n'ibisambo mpuzamahanga n'abagambiriye kongera kubaboha babakoloniza mu bundi buryo woshobora kuzisanga ubuzima bwawe burangiriye mu muferege w'amazi ku mihanda kubera ko aba bakoheje n'ubundi ni nabo bazashimangiza inyundo imisumari mu isanduku izakubera ubuturo bwa nyuma mbere y'uko bakurenza hitaka politike washinze ngo ni aliens compliance order mugafata bene wanyu b'abanyafrika mukabapakira makamyo nk'inyamaswa mukabirukana muri Ghana ukongera kugirana ibiganiro n'ubutegetsi bw'ironda ruhu muri Afrika y'Epfo ngo ukunde ugaragare nk'ari we muntu wirabura wenyine ku isi wagira icyo uhindura kandi ugambiriye kwibonekeza gusa ni kimwe n'izindi politike mbi cyane washyizeho urabibona ko byose ntacyo byakumariye rero kandi narabikubwiye Kofi ngira ngo uribuka ko mu matora rusange yo mu 1969 kuri radio Konakri ubwanjye nahamagariye abanyagana ngabe ari wowe bazatora ku mwanya wa ministre w'intebe mu mibare mike yawe woshobora kuba waribwiye ko nabonaga uri igitangaza unafite icyurusha abandi mwari muhanganye oya waribeshye cyane narabibonaga kuri umunyantege nke cyane muri politike icyo wari ufite ni amashagaga n'urusaku rwinshi gusa narinzi neza ko numara kugera muri uwo mwanya utazongera kugira aho wihisha ko bose bazaba bakureba rubanda bakakota ni nabyo byabaye rero reka nkwibutse rero ko ibintu byagenze mujya kumpirika ku butegetsi Nkwereke noneho neza naho bihuriye n'ihirikwa ry'ubutegetsi bwawe bwari bushingiye kuri politike z'abakoloni na mpatsi ibihugu bakubeshye ko bagukunze kundusha noneho ubundi nindangiza dufata umwanzuro turebe niba ari wowe mwiza nk'umuyobozi kundusha cyangwa ahubwo niba ari jyewe wakurushije kuba umuyobozi nyawe wumve neza ko njye nahiritswe nagiye mu gikorwa cy'ingirakamaro ku kiremwa muntu nashakishaga uburyo abanyamerika bareka ibikorwa n'umwanda wabo w'ibitekerezo byo gusunikira abandi mu kubumvisha no gukora ibyo babasaba ni mu gihe bari bakomeje intambara ku baturage bikundira amahoro n'ubwigenge bwabo muri Vietnam ya ruguru nibyo nari ndimo muri Hanoi nuko muragenda mugambana n'abasirikare batari bafite ikintu na kimwe kizwi bakoze mu gihugu mu mpirika ku butegetsi mufatanije n'ubundi nabo banyamerika binyuze mu ntasi zabo za CIA icyambere mwakoze gisuzuguritse nabo basirikare banyu mwabanje kujya mu biro byanjye murabisanza bamwe muri mwe mutwara n'amafaranga nari naribikiyemo
n'ibintu by'umutungo bwite wanje. Ibyo biraciriritse cyane. Mwahugiye mu kunshinja ibintu bitagira gihamya ngo mukunde muhi ibisobanuro abaturage bibaye impamvu yo kwemerwa. Nuko muzana ibyaruswa ku baministre banje n'ibindi bitavugwa kuri njye n'abandi bose twakoranye. Nyamara ufite ijisho n'ubwenge wese byo gukurikirana politike yabibona neza ko ahubwo mwebwe ibyo mwambeshye ari byo mwakoze mu bihe byose mwamaze mutegekagana nyuma yanjye. Nyamara mu gihe cy'imyaka itarenga itatu wari umaze ku butegetsi, ubigenzure neza birazwi abaministre bawe n'abandi bakozi mwafatanije bose imari zabo zikubye inshuro nyinshi cyane, batunga byinshi inshuro nyinshi kurusha abo nakoranye nabo mu myaka 15 yose. Ibi mwabikubye inshuro nyinshi mu myaka itatu yonyine. Ikindi nanone twese tuzi nuko washinze leta warase cyane ngo igizwe n'incabwenge n'abantu b'inyangamugayo gusa. Ubyibuke niko wabivuze. None niba ari byo, ubwo muhiritswe mute ku butegetsi mu myaka idasaga itatu? Ibi byose biragaragaza ko utari ukuze rwose n'ubundi mu buryo bwa politiki. None rero ubwo politiki n'ubutegetsi by'ikinyoma bimaze kugusenyukira mu maso, ahanini binaturutse kuri politiki nyine zidafite icyerekezo. Ibi byose ukaba warabisunikiwemo n'abigisha ubuvandimwe mu isi, kandi mu bikorwa nta kindi bagambirira atari ugusenya burundu roho z'abandi mu isi. Noneho ubu ngubu hari wakumva. Cyo reka nkwibwirira amagambo aguhumuriza. Ku ikubitiro nakugira inama yo gufata umwanya ukwiye, ukiruhukira rwose, ukava no mu bya politike kubera ko byarakunaniye na nyuma yo kubyivurugutamo mu myaka irenga 20. Ndagusabye ubikore nk'uko wigeze kubikora igihe twagiranaga ubwumvikane buke ubwo twajyanaga gushyinguranya kwigendera Perezida William Tubman muri Monrovia. Ndizera ko ibyo ngibyo byibuka neza n'amagambo nakubwiye icyo gihe. Ndizera ko vuba nisubira muri Ghana nzagira uruhare nyarwo mu gusana ibyo wangije no kongera gushinga isura nyayo y'Umunyafurika. Isura wangije nayo izongera igacya mu ruhando rw'amahanga. Ngushyize mu biganza by'Imana isumba byose yamfashije mu bihe by'ubwigunge. Izaba ari izakwitaho mu bihusigaje muri politike zidafite icyo zizakumarira. Ndizera kandi kubizi ko ntacyo bizakumarira kugerageza kugaruka no kwivanga muri politike ya Ghana kubera ko abagufashije ubushize n'ubundi batabura kwishimira ko bikora utyo. Muri raporo nakomeje kwakira, abaturage urabizi ko ibyabayeho nyuma yo kumpirika bitandukanye n'ibyabaye wowe baguhiritse. Ubutegetsi bishimiraga bwaragaragaye rero. Iyo biza kuba ari ibishoboka tugahura maso ku maso nk'uko byagenze umwaka ushize muri Monrovia, nakubwira nti Kofi, narakubwiye ko mu bya politiki uri ikigwari mu buryo budasubirwaho. Nsoza, nshuti yanjye Kofi, tora mitende kandi ntubabare. Ni ibintu bibaho mu buzima. Ariko reka ijambo ndibwira abashyize imbere ubukoroni na politiki ya matsi ibihugu badusenyera ibyacu bubaka ibyabo. Mumenye neza ko Ghana n'inyenyeri yacu yirabura ya Afrika kimwe na Ethiopia tunafatanije tuzigaragaza muri politiki mpuzamahanga. Ntawe tuzajya. Nkwifurije urugendo rwiza muri ibi bihe usohotse muri politiki ya Ghana kandi mu buryo bukwiriye koko. Ntacyo wari uyimazemo n'ubundi. Inshuti yawe Nkwame Nkrumah. Kofi ya Brefa Busia nawe nyine yaheritswe ku itariki ya 13 mu kwa mbere mu 1972 Nkrumah amwandikiriye ibaruwa mu minsi itatu yakurikiyeho iza kugaragara bwa mbere mu kinyamakuru cyo muri Ghana cyasohokaga buri cyumweru The Palaver. Ni ibaruwa yatangaje benshi ariko inagaragaza rwose uburyo ibi byihirikwa rya Kwame Nkrumah byamuriye cyane akarwara inzika kugeza yanditse ibaruwa ibisobanura neza igashyirwa no mu itangazamakuru gutyo. Nkrumah asoza iyi baruwa yavuze n'ibitekerezo bye byose ku ihirikwa rye. Hari aho avuga ko azagaruka vuba muri Ghana. Ibi byo ntabwo ariko byagenze, yarenze afatongeye kuhakandagiza ibirenge kuko yagombye mu buhungiro muri Guinea ku murwa mukuru Conakry, aho n'ubundi yakomeje kugira uruhare rukomeye mu gushyiraho ingamba zishinga umuryango w'ubumwe bwa Afurika. Perezida Ahmed Sekou Touré yamwakiriye mu byubahiro byose n'ubuvandimwe bwa Kinyafurika amunambaho bikomeye aramwimana, ndetse ahubwo n'imbere mu gihugu cye amugira perezida w'icyubahiro bagomba gufatanya kuyobora Guinea. Nabyo ntibisanzwe, Nkrumah wahiritswe ku butegetsi muri Ghana yari perezida wa Guinea hafi aho perezida w'icyubahiro. Ibi nabyo ntibyabaye kuri benshi. Nkrumah nta mutekano yongeye kumva afite, yarinze apfa ahora n'ikika ngo n'imike mibunga ngo yahoraga yumva bitararangiriye aho kuko n'ubundi inzego z'ubutasi z'Abanyamerika ntiyigeze yiyumvisha na rimwe ko zaretse kumuhiga ngo zimushimute zinamuhitane. Rimwe wamutekeraga ibyo kurya yapfuye mu buryo butunguranye atarwaye ngo arembe, agira atya basanga yashizemo umwuka mu rujijo rukomeye.
nuko bigaragazwa ko wasanga yarariye ibiryo biroze byari bigenewe Nkrumah. Uhereye ubwo Nkrumah ibiryo byatekwaga yateye agatebaho nawe yirebera cyangwa akabyitekera akabihisha imbere mu cyumba nawe yararagamo agakinga bikomeye akaba ariho azajya ajya kubivana abirya. N'ubundi ariko ngo nta urusimbuka rwamubonye, ubuzima bwatangiye n'ubundi kumucika, ariko mu buryo busanzwe ajya kwivuza muri Bucharest, Romania, mu kwa kane 1972 prostate ya kanseri iramuhitana apfa ubwo. Mu 2000 yatowe n'abakurikira BBC World Service nk'umugabo waranze ikinyagihumbi cyose muri politiki yo ku mugabane wa Afurika, uwaharaniye ubwigenge bw'igihugu cye n'ibihugu by'abandi batari n'abanyafurika gusa. Nubatangije urugamba rwatumye igihugu cye cyagana kibona ubwigenge mbere y'ibindi byose ku mugabane. Ntabwo Nkrumah kuvuga ko Abanyamerika n'Abanyaburayi bamuheze hasi hejuru ari amagambo araho gusa, kuko inyandiko z'ubutasi zashyizweho hagaragara n'itsinda ry'amateka muri Departement ya Leta ku ruhande rwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika zakomeje kugaragaza icyo Abanyamerika bamutekerezagaho. Zimwe zamugarukagaho baranditse bati uwo mugabo kwame Nkrumah niwe wa mbere ukora ibishoboka byose mu gutambamira inyungu zacu kurusha undi mwirabura wese w'umunyafurika n'uwo kwitabwaho. Yes, kwitabwaho. Ngibyo ibyihiriko ry'ubutegetsi bwa kwame Nkrumah, umwe mu bategetsi bahambaye Afurika yageze mu bihe bishize, wasize n'umurage uhambaye mu by'ubumwe bw'Abanyafurika no kurwanya ubukoloni bw'abazungu, ndetse n'ibaruwa mwumvise twagarutse idasanzwe nawe yanditse amwaza anigiriza nkana ko bamuhiritse ku butegetsi bikarangira nabo bibagendekeye. Uko naha ducumbikiye iyi nkuru